Ese uru rugo ntimwakira n'abashyitsi? Ntacyo bitwaye. Basi shyiriramo amazi. Hari aho uhejwe muri uru rugo. Imbere hawe n'inyuma wacu. Sante. Mbe n'aya mazi. Wowe kongera amazi se? Ntacyo. Sawa grand frère. Ni sawa. Noro yamaye nka data. Ni wowe usa gutya? Wo kubona muri ya joro na yawe natwe dushekaho kanje kanje. Tiyokomera ko ari wewe kabisa. Ariko wowe ni uguserereza gusa. Ubwo nibyo unyibukiraho by'ibisheke n'ibitenge. Ngibyo sinavuze cyane ariko nyuma y'akazi rega twiyitaho. Reka gende, reka gende. Hari ikindi yoshobora nta kindi azi. Aho twahurira hose ni ibisheke n'ibitenge. Bitare. None bienvenue. Hari ahantu naringiye ngira ibya Nabiru bimeze bite? Ukusanze nibyo mpangerageza gukora. Ngo muhamagare numve ko byibura yobone numenya ahaherereye. Telefone yintiriwe. Kaba navuye mu gitondo mbasigaye na Rutare. Tutahagenda tayo nimugoroba mbona Rutare arinjiye. Ariko Nabiru. None se Nabiru ni wamushaka? Ni. Si umwana w'abandi yaba hari icyo yabaye. Iki? Uriya muhungu umubandi w'ubandi arabiki. Ahubwo yo bari bagiye gukora ibibazo bagiye kandi ntibaza gukora amanyanga. Tibigeze bumvikana n'imwe. Uriya muhungu uri umubandi. Ariko warambwiye bihwaniyemo. Nabiru azayivumbura. Azayivumbura. Hari icyo bavuganyeho ubwo nyine yagiye. Ko ndeba nabi grand frère. Shanta kintu waramubwiye. Aya. Ni imbere y'Imana. Imbere y'Imana y'ikirambona. Tatu tuyavuga ariko uriya muhungu umubandi. Tumuzi wewe. Numubandi uriya muhungu si umubandi wese yagutwara iki? Wabonye yakwibye. Bamufashe yibye. Ukoze mbwiye kumuvugira mutamubona ubandi bwiwe. Nicyo cyatumye nyine agenda niba hari uko baba. Oya ntibigeze aho. Tatu twavuganye nawe. Uriya mwana yagira icyo ni wewe. Njyewe ndinde. Ndindemo. Simpanze nguko apanze. Ari igikombe mfitemo. Njyewe mfite imbaraga zo kwirukana Nabiru. Tuzi ukuntu tubanye muno njyewe. Simu wanje ndamwirukanwa je. Sinabasiganyisha. Kandi yarambwiye ngo arasohotse aragarutse. Kujye kwiyo ndaje ndagaruka ngeza ndaje. N'umubandi azahari. Ndamubona nimugoroba ni. Ni byiza amakuru ni meza. Urabona wambaye neza uragarukira hano hafi. Ariko ni ibisanzwe nuko gusangira nawe nta bintu byinshi biduhuza ariko nuko nsanzwe meza. Birumvikana. Ko wabuzera? Wangire ku buryarya gaju. Warashatse urambura. Ara nukuri warabuze. Oya ndahari. Ahubwo ni wowe wabuze. Oya shamba mpari nuko ntari nyine mba mfite urunyindi mutwirirwa mu nzu nta wirirwa kuri TV nuko kwirirwa niwacingira TV nta bintu byinshi. Ahubwo twaraburanye cyane kandi nabonye uri inshuti nziza wampaye nimero zawe tukazajya tuganira none uri umuntu mwiza nta kibazo. Maze telefone umpe nomero tuzajya tuvugana nansure dupange musure. Ndumva warabowetse mu nzu. Cyane narabowetse birenze. Haya iyi ni nayo iba kuri WhatsApp. Sawa merci. Sawa. Ndaza kukubwira. Sawa sawa. Sawa urakoze. Haya. Kuze noneho byakugendekeye gute? Buri sere nyine wakunze none bitumye ufunga n'akazi. Cyasa akazi keke gihe nyine mugane wawe nyine nanasaze ariko cyama nkongera nkamubona nk'irindi rimwe gusa byibuze nibwo nakora n'akazi ntuje. Ibanze. Yego uruseriye. Iseri yabwo se nimero warayibonye nagutuma. Umva nimero ndayifite ariko ntayo ngo. Ntayumpa. Cyangwa nawe uramushaka noneho bigira inzira urase nane yaramunyimye nkuko nabikubwiye n'unda nyima none nawe urayinyimye. Oya ntayo ngo. Nawe uramushaka se? Nimba ushaka kuri mukobwa kubaha akaguhesha agaciro ntiwigere umwandikira. Ugomba kwigira umuntu w'i classic kugira atagusuzugura. Ntukamuhamagare kuri telefone cyangwa se umwandikire uzi ko atari we wakwihereye namba. None se nyuma udashaka kumpa nimero nje ntabwo nzamubwira wampaye nimero. Nuyimpa nje nzamenya ibyo nzayikoresha wowe ntabwo uzigera winjiramo aho ngaho nawe umenye ngo niwe wayimpaye cyangwa ni gusa upfe kuyimpa nimero. None se yaje ryari? Kuravuga ngo yaje ryari? Uvuga ngo yaje asa gute? Ikibazo ushaka kumureba kabiri. Ntibagishika ariko. Nabi! Wesha! Rame. Ikibazo ntago ari uwamuhaye nomero, ahubwo nuhita umuvugisha areta abona ko uri kumwirukaho. Kuramwirukaho nibyo, ariko ugomba kumwereka ko nyine utabirimo cyane. Kandi uriya mukobwa mbona atoroshe. Kuva ejo kugeza uyu munsi wari urihe? Ko warakubaza ukandeba. Urabona nyine ejo wari umushuti wanjye waragize bashi. Bashi ni ibiki? Bashi ngo ni fete. Fete? Fete ihurira he no kurara? Nyine ejo nagiyeyo tugezeyo bigeze nka saa mbiri tugiye gutaha, umukobwa umwe yaraje muri bashi abura telefone, ngombwa ko badufunga ariko kubw'amahirwe twasanze yari yabagiye mu modoka ya sheri we. Ibyo bibaye kuki utavuze? Ubundi se uva hano wari wavuze aho ugiye? Nyine urumva telefone nyine ejo yari yazimye mbura uko nkominika nyine ngo mubwire ko ndayeyo. Nta sharijeri ugira? Watwaye telefone idafite sharijeri. Umaze kuba umuntu w'umugabo ugomba kumenya uko witwara. Hano si mu wawe. Kuba wagenda ukagenda uvuze ntabwo byagutesha agaciro, ahubwo nibyo byaguhesha agaciro. Ibintu byo kwirirwa tugushaka nk'igitambambuga uwo mwanya ntawuhari. Uri kumva? Ibyo ntabwo bizongera nuko nyine ari isangane nawe naryo nyine akabamo ibyo bibazo naho ntabwo bizongera. Isangane se bashize yashize. Nyine ubwo nzagenda navuze wenda zo ntizishize kuko sinazireka ariko wenda nzagenda wazireka. Ahubwo uzaba ugenda wavuze. Nzagenda navuze. Uvuye mu wawe se? Nta kibazo wenda mumbabare ntabwo bizongera kubaho. Ugende witekerezeho neza. Sawa? Sawa. Ntabwo waje hano kudatesha umutwe. Shaka akazi ukore uve muri biriya bigare. Ngaho ugenda uruhuke ndumva warahirwa nawe. Sawa. Twumva ko inzoga zigaha zimanukaho. None se buriya we biriya bintu bya online uri mu gukora wabitangiye gute ko narutse uri mu bitenge? Gusa mbimazemo igihe kitari kinini, ariko Imana igenda ica inzira ahantu umuntu atatekereza. Imana yaguteye iteka kabisa. Cyane. Uzabitenge no kuri iri zuba Izuba n'ivumbi na twa dusheke naryaga. Interinete itunze abantu miliyoni na miliyoni. Iyo wayikoresheje neza ni akazi nk'akandi. Rero ntaho bihuriye na ka kazi kanjye k'ibitenge n'izuba n'ivumbi byose. Asha birumvikana, ahubwo se ko hari ibintu nanjye nashaka kuzanohereza hanze. Nabi utarambwiye ko ari mu nzira cugira aho uje kugira ngo mufungure. Urugendo rwiza. Sasa ngaho ngwino nkigana. Sawa. Buriya nintangirira gahunda nzakumenyesha nanjye nguteze imbere. Okay. Sawa. Allo? Oh, yego yawe agasize kari hano mu rugo. Sawa sawa, ntari ibindi mu rugo uragasanga. Yego. Naho ubundi biriya bintu ni sawa. Yo bro, ngo bimeze bite? Mani wankoreye umuti. Gusa ikintu nkwemereye cyo mani, ku mashuri yose wize njyewe n'ishuri ry'imitwe. Uzi ko wa mutwe wangiriye ngo nkoreshe mubabwiye sister nawe mujyama tubana bakangirira impuhwe bakangira impamvu gusa no sister wanjye mwe sinzi kabisa. Najyaga mbona ari we ariko si wa nyawe. Uzi ko navugaga ibintu uno mujyama tubana nkabona yangira impuhwe ariko sister yarakaye yigize nk'icyemezo nk'imbwa iri kurya uruhu. Nibyo ntashaka birangiye. Gusa rimwe nzagafata tu ndabizi njye mu nzu yanjye mwana. Ngora umuntu ankontorora agira iki wakoze iki ba simbishaka. Mbose ariko nizere ko gahunda urayizi. Kuri rya cupa rya nyuma twanywe ntabwo twayimazemo, ugerageze ucane mu rugo uyizane nsomeho tu. Banagiye. Ntari kabisa. Sawa turi kumwe tu. Ndabona wamushyitse. Karibu. Uyu uza kuba warashatse ubu ntiwasize umugore mu kazi ukabona kuja muri gahunda zawe. Ibintu utangiye byo gushaka, ndashaka igiti. Izo mbavu zawe ni ibiti se? Ndashaka n'ibiti byo kuko nimba Imana yaremyesha ibiti sigaho n'ibyondo sinzi abandi ngo bavuze bari abantu ariko jewe kabisa simbizi. Webye uravuga surabizi nyiherera urufunguzo ngenda ahubwo nta no kwicara mfite. Ubu umugeni ubu mwaje nk'akazina cyangwa nimba bikunaniwe unyihera akazi ngiye ngutareteze. Ariko kuvuga gutyo wowe ubundi ndakwita ngana na Mariya wabyara Yesu. Umva njye nzabatungura. Njye tungura ryaza n'urufunguzo nigende. Uze kanitegure, kanitere utuzi, ndaje tumanukane nanjye. None se uko ndakurinda ko nakererewe. Gira vuba ntubwire ibintu byinshi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mbitese. Nziza. Uyu mubyara wanje bafite amagambo menshi neza kumakugira kubera kumenyerana cyane. Nabibonye. Nese ngiye ko ninjiye hano ahise nkumenya we wanyibutse buriya. Ndabona amaso ataraye ahubwo tuziranye. Njye nahise nkibuka hari ahantu ncuruza wigeze kugera. Wasuhuza umujama witwa Bienveni. Waba ubyibuka uwo munsi? Oh, hajya Bienveni arangurira. Ya, njye ucuruza ziriya kava na protectors. Ya. Oh. Gaje ahubwo sinari ko muziranye kabisa. Turaziranye. Okay. None se noro ukora iki muri kino gihugu? Akazi nyine ukora ka buri munsi. Ncuruza ibitenge, nkacuruza n'imbuto. Ucuruza ibitenge n'imbuto? Ni ukuvuga mu gitondo izuba ritaraba ryinshi, ncuruza ibitenge, nabona rimaze kuba ryinshi n'ivumbura rizi ry'inaha, nkacuruza imbuto. Wow, birashimishije kabisa kubona umukobwa ufite utuzi turi muri iki gihugu, abandi baba baryamye bavuga ngo tuzi twarabuze, ariko numva wowe kabisa nkunda umukobwa umeze gutyo rero ufite courage ukora akazi kamwe. Kagatera imbere n'akandi kagatera imbere, sha biranshimishije kabisa. Ucuruzamo n'ibitenge? Yego. Okay. Ahubwo se nibuka hari masenge ushaka gusubirayo hariya mu rugo, wambonera ibitenge nka bine. Shaka kumuha ibyo bitenge bine harimo n'ikindi kiwe nyine kugira ngo azabinjanire. Bishobora kuboneka? Birahari. Okay, noneho tubigenze gutya. Wowe ntiwabonye harankorera se? Byakunda ko uzabinzanira nkakwishyura cyangwa nkwishyure n'ubu nyine nta kibazo. Oya ntacyo wanyishyura mbikuzanira. Okay, wowe uzabinzanire hanyuma no kukwishyura, ubwo nushaka ntumbwire ngo uyigurisha gute sinigeze mbikubaza, wewe nzakwishyura tu ayo uzakenera. Sawa. Sawa, urahibuka neza? Komeza uvuge. Dore amakuru ngaya mwana. Wabonye se? Noneho turi kumwe 5 kuri 5. Umusista si wanyawe? Umusista si wanyawe? Kora ukoze ibindi. Ariko se we kumbwira. Umbwira iki? Ni imari mwana. Ese basi nkora iki basi ibyo bintu bisibe. Byiki nyine, umusista si wanyawe. Umuntu aragufashije arangije kugufasha si wanyawe. Gusa. None se reka mbwire tukiri aho ngaho. Bari banyishe ngo waraye. Bakwishe? Ubu niwe bakwica ukaba wapfuye ntufashe n'ino video. Amakuru ibintu ukuntu bimeze kose turi kumwe guke neza nje nawe mu. Ntabibonye rero gahunda isigaye nta yindi. Turi kumwe. Ubu tugiye guhiga. Nta kibazo gihari. Nimba uri umugabo uzaba muri inoze.